byumve na bimukumbe byatari ku rwego rwaro ndi umutima wadundaga gutya neza neza ukenda kumbomo se cyakora nange naye gukumbe gusa ariko wambaye neza sinzi wakwambitse wanda tarewe wiyambitse ari sure nokuri neza cyane merci kabisa none se ubu nawe ndabona rwose waje wabyambariye imeze neza wambaye akabara nkunda ariko shiri nyine hari ikintu nashaka kugusaba ni ukuri kw'Imana biriya bintu wankoreye ubushize rwose uzabyihangane ntabwo mbikunda rwose rwose biratuma mpangaye ku mutima ukambamo nkumva ndanababaye cyane ntuzabyongera ese shiri wowe ugira ngo mbigenze gute ngerega iyo ndi kumwe n'inshuti zanjye ni kuramba meza igihe icyo ari cyo cyose uzambona kuramba nimereye kandi ngiye mbamva nta n'ibirenze gusuhuza abantu nzi cyari nge ubu nta yindi nsuzanyo washaka atari ukugenda ubasoma gutyo ubahereza gutyo umunwa bagashyira bakagusoma nta yindi nsuzanyo washaka ngere ko kwitama nabasomye oya rwose cyari uzanabireka kandi n'ikindi nge kugusaba muri aka kanya uzambabarire yajipo yawe y'umukara urumva hamwe na kagakanzu waje wambaye cyagiye twagiye muri yapati uzamushobora kubyambara uzajya ubyambara ruko waje kunsura gusa urabyambara rega bagakururimiza sikurya kugirango nagasumba shyamba ikenda kubavamo barimo barakureba hakora no ndumiwe ubugiye no kunca ku myenda yanjye eh mana yagira myenda ndayikunda kuyinkuraho ndumva biri kungora ariko shire aho kubuza icyagi ukuntu ugihaguruka urumva uhagurutse ugiye kwitaba telefone ngiye kubona mbona ibisore byose yari binyegereye iruhande binandusha n'ubwiza by'ibibawunsa birangiye bihita bikureba cyane numva umutima neza ugiye kumvamo mpita mvuga ati ni ukuri kw'Imana ntuzongere niyo mpamvu uzi icyagi wese umbwira ngo dutahe bwose aragushaka byihutirwa nyine niyo mpamvu nahise mbigenda none se ibaze noneho hahise hava mu rusore sha rwiza rw'uruje sha runandusha ngende ndakazigo uhita bamubwira ngo urashaka nomero yawe ngo uruzi ko ngende brada wawe nge nahise urumva nge nari bubyihangane nyine nahise nkubwira duhita tugenda turataha kandi ni nacyo kintu cyatumye nkwamagara kugira ngo tubiganire uzambabare ntuzongere sibyo sheri nta kibazo ndabireka ntaribi kurabizi ndagukunda nta kintu wansaba ngo nkikwibe gusa ariko nawe ujye ugabanya ibintu byo gufuha ni ukuri ntabwo nzi ko nakisanzura n'inshuti zanjye tudakoze ibyo nyine numva nshaka eh shiri ngawe sana nkereka shiri ndagukunda i love you sana nanjye ndagukunda cyane eh shiri no kubera ko umbwiye n'akajambo keza ko ugiye kubireka tugenda njye kugura akantu yego wow umva niba ari byatugera njye ashera kwa ndakudete kabisa umeze neza imeze bite se shira cyameze neza amakuru y'iminsi nawe usigaye ubuzeho rero biraho ngaho nyine ko ntabwo ari cyane wahise ujya hehe tuherukana cya gihe ese cyagiye ku cyo wahise ucika udavitse ngo mukaraga kandi karawundi dukomeze twitwikire urabona ukuntu wahise utuyoba ahise ujya kubona muri cya gihungu mukundanye kirakugubanuye kirakujyanye ntawasebe cyo uriya muhungu na shera none bimeze bite ariko njya numva ngo uriya muhungu ngo yagufungiye nk'amazi n'umuriro sinzi ukuntu bimeze cyane byo rero ntako utambihirije umunsi umvaga ndamutse mfite twaga nyinshi n'usanye ibyo bintu bya yawica rwose mba waratubireke ahubwo wowe nkibwirira story za wa mudada nabonye muri kumwe mutwika mbwira wowe munsi kuri pati sha buriya rero mani gusizira nkunda zikubwira gutera buriya nuko ntazigiye kuba ari inkuru mu magambo menshi gusa uriya mudada tu arimo neza buriya ndashaka kuzabatungura mukajya kubona mukabona ibintu pa rikubitse hariya hasi ubundi uzahita uvuga ati wa mujama koko ni jamara natwika ararenze ndakwizeye uriya mudada buriya mufiteho imishinga myinshi uretse wowe uzaba ubibona ndakwizeye ubundi wowe ntabwo wakesondeka icyo nzi cyo buri iki ni umuteguro kandi tube tubitegereje ndabona gusa ariko umeze neza mbese neza ntaribi kabisa nyine mba ndaho ngaho ndimo nitwikira bya bintu byanjye ni uko nyine twakubuze tu undi buriya ahantu wabaguri ibirori byahitaga biryoha sha ni iminsi mibi mana ariko mu minsi mike naje mboneke hahandi noneho turajya dutwika aka kaba ariko sinzi rero uriya muhungu wanjye ntaho azaba anyemereye uriya muhungu aramfuhira narumiwe gusa cyakora ndenda kuburekinga nawe ko ntabwo nazabivamo umuntu uri gumfuhira kuriya nabivamo nese ibyo bintu biracyaho muri iyi myaka ntako uriya muhungu ateye ate koko umuntu w'umusore nk'uriya ariteka agafuhira umuntu w'umukobwa noneho byongeye umukobwa nkawe muri iki gihe umuntu agiye gufuhira abakobwa ntiyazata umutwe agasara ariko noneho byehore gusa ndenda kuboneka mu minsi mike hasigaye dutwike muvuga ati sheyira yagaruka ndakwizeye wowe ubundi iyo waje ibintu byose biba byaryoshye ubundi
birambabaza giye utari ari ahantu birambabaza byatanje ariko nibazaga ati nagiye eh nibyo nibazaga nyamara nise mvuga ati reka nze ngusure nyine ndebe ukuntu merewe eh shaka korora koleza naho meze neza nyine ubu ntukivana mu rugo naho bambanze kamba nibere ariko nawe shaka usiga meze neza yego icyuki naho inzobe kubera gora mu nzu banze izuba rya ryampindura gurukara eh cyane ngiye kureba umuntu ari hano hirya ndabaga tirikanye uri kwashira kuri ari niga yacu akaba yarakwamye byagenze biti cyane barakoze eh ubu ngubu nta nubwo wamerekeza ngo uva mahuri oya nakwirembo naha kugeza ibyo mani cyakora mpumbuye gushwika eh ubu ndahantu utari biba byabishye eh Niko tone. Ya shati yange hemani ngo mbishaka kuno mbefura ikintu gitondo. Aho kubwo nawe urukuzo nsakureza muri kino gitondo mbase shati. Ukubona nje ntango nambaye umupira ari shati metse. Ari shati uri kubona nambaye wamvuye hejuru. Naze ko numva ndakariye wagira ngo ari beef dufitanye byagenze bi. Hako uri uri kumbaza. Hako wena nango uzi kuno wa mukobwa dukundana. Njewe ndimo ndamuhamagara arimo aravugira kuri telefone amasaha abiri yose njye muhamagara yanga no kumfata urumva se ubwo njye nakunana n'uwo mukobwa uri mu ranch nyuma ubwo se naba ari kuvugana n'abandi bagaba kanshi nyuma tewe ariko tune wajye uba serious n'umuntu w'umugabo none se kuba ari kuri telefone ntabwo uzi ibyo arimo ushobora gusanga ari no mu zindi business runaka Nese ni wasajya hamagara cyangwa ugasanga nana n'itu akafite ariko wagiye ugabanya ifuhe ryawe ariko rekomanda nkubwire nje nimba muhamagaye akamara amasaha abiri kandi nje dukunda nubwo urumva nakuriye kugira ngo afate telefone yanjye nje reka nze nongere mu compass urebe ko noneho hari ubwo inariyo uzu nabirebe noneho ubwo ugiye guhamagara iki nje guhamagara iki nje kumuhamagara ndiyo noneho niyanye kumfata ni ukuri ko manje nje n'ubwo ni umuturu wa mujinyi ufite numva ikiciye mu ariko nta nubwo ari nabo nayifata nanga ari buyifate nyine ubwo gukatiye igihe ufu ufite waba ushaka iki bambugaho kandi kubona undi byakugora akagenda reka nkwihore nkureba urabona ubwo yanze ntiyanze kumfata ubwo ushaka usanga hari ibindi harimo se wagabanyije amatiko njyewe n'umukobwa njyewe n'ukuri kw'imana agiye gutuma niyahura ahubwo mbwira aho iyo shati iri mbifuriye rimwe byose cyane mbere nawe amashati yore ni mbere n'ikibazo n'umukobwa nawe uri kumbaza amashati mbanze nshakishe hose ndebe uko ndebe wamfashe wambabare ukamfata wambabare ukamfata rwose fiti yambi ndapfungije njye mbabare unamve nje ndimo ndaguhamagara ndimo ndagerageza kugira ngo umuhamagare tuvugane uwo kibera uri kumwe n'abandi bagabo amasaha abiri atanu agashira yose nta no kumfata ubwo siri kuzumbaza nje nanakuyamye ntitunamvira mu buzima nje nanako byakurakaje ubu warakaye ngo sheranze kukwita ariko narakubwenga iryo fuwa ryawe nutarireka cyonzi cyo rizagukoza ahantu utazikura urasabye ngo nanze kukwita Ese undi urareba ukabona ma nimero yose mfite hano ni yawe yonyine ugomba kumfata nka sheri nyine urumva tukavugana ngiye nka sheri wawe ukanyitaho sheri umubwire Romeo cyakoze nyine uba ugomba kunyitaba urumva tukavugana neza umva reka nkubwire ngiye ntago nashobora iryo fuha ryawe uzashaka abandi ujya kwirirwa ufuhira gutyo reka narakwihanganiye amajipo wayanciyeho amakanzu si nyambara ngo ngo iki ntago iki ubu ni ngiye uraje uvuge ngo ni ngufi umva cyakora kankubwire nge ntago nakwihanganira ugenda ushake abakwihanganira nge ntago nazaga aho gumva nkubwire mu mpereze n'ibintu byanjye byose nasize hano ngende ku buryo nta kintu uzogera kwagaruka mbwire ibintu byanjye none se sheri wese unanyaga kandi n'ukuntu nagukundaga oya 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 mama rwose igikomo narakwihanganiye ntako ntagize oya rwose wigenda oya Oya nuko kuko Imana nagukundaga ubwo si bwo wahita ubihindura gutyo muri aka kanya. Umva mpereza ibintu. Oya genda mbigure n'ikintu mbitwara mu kanisi. Wangiriye ikigongo basi. Ngiriye ikigongo basi wigenda rwose tukumbye dukundana. Reka urafuha abuze nabufuhira cyakoze. Nta wundi muntu uzabona kwihangana nkuko nakwihanganiye. Sinakubwiraga kuva kare hose ifuhe ryawe by'amatelefoni n'ibiki n'ibiki none usare niwongera kubona n'uwo uzabwira ngo I love you akabyemera do ayisiba ngaho ndi
ndakurahiye ariko ryawe o nawe uri numupfumu nuko uri umupfumu wererwa mu byuko birirembo birirembo birirema mwari munafitanye gahunda yo kugira ngo ngiye bananyange urumva we mwari mufitanye gahunda mwari mubifitanye gahunda erego uvuze yuko umupfuye apfuye nago ari ubwo mwishi nase kuba nabikubwiye mbikubonamo ngiye reka reka nago ariko reka mande nkubwire ubu koko ngiye imana inzizi reba nkundane n'umuntu wa mbere anyange wa kabiri anyange wa gatatu wa kane wa gatanu none n'uwa gatandatu aranyanze ubuze ngiye nje ariko reka nkubwire nje ibi bintu umuntu wese ubikoze niriya nyana yimbwa ngo niyo stifite umunwa uturuye gutyo wagira ngo niwe umununi umva niwe ubikoze niwe inse reka nze nkwereka kanjye kumuyisoma ku buryo atazongera no kumenyera n'umukobwa twongera gukundana atazongera kubyitambika reka nze nkwereka uno mutipa wese tuvuze umuntu iyo tansiyo ariko reka mukurike ndabeze uwo yasabe no ibyo ntabwo araza kumukira agira umujinya mubi acha ndahita ndaro Yosti we Yosti we Yosti sohoka bayahan we sohoka sohoka tobanura uburyo unwa bayahan tobanura uburyo unwa ari umukobwa ukagenda ukanteranya ngo kugira ngo mukundane nge mbabara ubintobanurira Je babarumwe tsobanurire witonze ndakuzi barakumbwiye ni kuko mbonuje wirukanka amahane meshi bimeze bite eh bya kugendekeye bite njyari ko ngereka manze nkubwire wowe si wowe ugenda ukaneranya na sheri wanje sheyira mwiza gikobwa kiza kiba kitereye neza rwose ukaneranya ugatuma nje dushwana reka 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 je burashera je ubona nje ari umuntu najya gutereta mana ntaragurarira reka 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 none se uburi uri muri abihakana yuko utabizi kuba ari wo duteranyije umva none nimba ari nibyo nje nje ndabizi neza reka nje nkwereka to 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 iki kiga kandi dodo kandi nje n'umubona n'ubona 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 Tu vas me faire un peu de temps. Ariko je ne kamanze nkubwire nge ndifata ngikundira umukobwa byarangiza bikaza bitera imitoma nge umukobwa wanjye nge ariko ubundi ntureba ntureba ko mwanteye mu rugo rwanjye mukaza munkubita munsagarira nta kintu mbatwaye ukanze njye kuza ntwaro yanjye wari kwigira nka yo wari kwigira nka yo bara bakaritasi babaza bamenyera babantera mu rugo rwanjye bashaka kunkubita buriya giye baranze nabakumagura ntago bazukuntu nagiye mukabare jo bundi kuzo abasinzi nkabakubita nkabasanza bose bagataha nubwo bari babaye ibyatsi bazongera bagaruke mbereke